reka rero mbasabe abanyumva bacitse ku icumu muhumure, ntabwo muri mwenyine, Imana iri kumwe namwe. Neza turongeye kandi kubakira kuri Irere TV. Turashima Imana cyane ko ikomeje kubana natwe. Mfashe uyu mwanya nk'uko mwese mubizi, turi mu gihe cyo kwibuka twiyubaka nk'abanyarwanda twese. Ndagira ngo nibutse ibyo aribyo byose twese turabyumva hirya no hino no ku zindi mbuga nkoranyambaga, ntabwo ari kuri Irere TV gusa. Turi mu gihe cyo guhumuriza bene wacu, bagenzi bacu, natwe ubwacu mu by'ukuri. Guhumuriza abanyarwanda muri rusange yuko dukwiye kwegerana, tukareba umwe wese muri twebwe ufite igikomere kiruta ikindi, cyangwa se uhungabanye mu buryo burenze ubundi. Ndumva nifuza kubasaba ngo buri muntu arebe mugenzi we. Birashoboka yuko muri iki gihe, cyangwa se twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 27 mu 1994, hari uburyo butandukanye Jenoside yakoze ku bantu mu buryo butandukanye, ariko hari n'abantu yakoze ku mubiri tubana nabo kenshi, cyangwa se mu buryo butandukanye, ugasanga baracyafite ibikomere ndetse n'iby'umubiri. Ibikomere by'umutima byo abenshi barabisangiye mu by'ukuri, ariko hari n'abagezweho n'igikomere cy'umubiri, ku buryo kugeza n'uyu munsi bahungabanye, bakomeretse, ariko nanone bagihanganye nabyo mu buryo bufatika. Ndagira ngo nsabe uwo ari we wese utwumva yuko yaba hafi n'uwo ari we wese ku rwego rwe, ariko nanone wanaba hafi niba wowe ubasha kugenda Jenoside itaragusigiye ubumuga runaka, cyangwa se ikintu runaka kigifatika, ukavuga uti reka noneho nanjye ndengereye, cyangwa nshyigikire, cyangwa mpumurize uyu. Niba wowe warayinyuzemo ariko ukanyura muri Jenoside, hari abantu banyuze muri Jenoside baranarokoka, kandi wenda barokoka bose, kandi mu by'ukuri bayinyuzemo bageze ku byobo byinshi, dufite ubuhamya bwinshi cyane. Wowe ntiwirebeho gusa ngo uvuge ngo nanjye nayinyuzemo, nanjye mfite ibyanjye bindeba, ndakwinginze reba noneho uriya wowe wasigaye, noneho nta n'umwe afite, cyangwa se wasigaranye umwe. Imana ndasenga ngo iduhe umutima w'urukundo. Mwibuke muri Yesaya 61 atubwira ko mu bintu byo Yesu yasigiwe amavuta kuza gukora byari ukomora imvune zo mu mutima. Reka natwe twumve ku gihe tuvuga ko turi aba Kristo, cyangwa se turi Abanyarwanda, turi umuntu umwe, turi duhuje, turi dufite igihugu kimwe, ndetse n'abandi bose baba bumva ururimi rw'Ikinyarwanda bumve ko dusenyeye umugozi umwe wo kuvuga ngo uri muri twebwe wese akwiye guhumurizwa, akwiye gusubizwamo imbaraga. Reka rero mbasabe abanyumva bacitse ku icumu muhumure, ntabwo muri mwenyine, Imana iri kumwe namwe. Imana iri kumwe namwe, ntabwo Imana yigeze ireka abantu yaremye nk'uko abantu babitekereza ngo ese yari hehe ibintu biba. Imana yari ihari, abantu bagize amahitamo mabi, ni nayo mpamvu bakira ingaruka zabyo, ariko haracyari ibyiringiro by'uko wamenya ko nubwo byagenze gutyo, ariko Imana iragukunda, kandi Imana irahari, irakumva. Ntabwo igutereranye nk'uko abantu baguterana, ntabwo ikuretse nk'uko abantu bakureka, ntabwo ikwigamba hejuru nk'uko abantu bakwigamba hejuru. Imana iragukunda, ikwitayeho, iri mu ruhande rwawe, iravuga ngo humura, humura mwana wanjye, humura ndagukunda, humura ibyakubayeho ndabizi, humura sinshyigikiye umubi, umwanzi, cyangwa n'uwo yakoresheje, nshyigikiye ko
ndi uri umukobwa wanjye cyangwa uri umuhungu wanjye ndacyagukunda. Rero ndifuza yuko wahumura, ndifuza kubwira abakuri iruhande cyangwa twebwe abakristo n'abandi bose, nshimira abantu bose bahagurukiye hamwe kugira ngo bahumurize, bashyigikire, babe ijwi ryo kugira ngo ababazengurutse bahuye n'ingaruka na ndetse na jenoside ubwayo bahumurizwe bumve atari bonyine. Hari ubutumwa ngira ngo nongere ntange nasomye muri iki gitabo bwanditswe mu gihe abayuda bari barakorewe jenoside. Imana irababara kandi ntiyarekera, ibwira abayedomu ngo kuko mwakoreye ibyo bene so ba Yakobo ntabwo nzabareka, nukuri nzabahana. Ishyiraho uburyo, murabizi ibyanditswe bigenda bigaragaza ukuntu bakwihana, ukuntu bagaruka baramutse babihisemo. Ariko mu by'ukuri nanone igashimangira ko atari byiza yuko turebera gusa mu gihe nk'iki. Umva uko avuga muri Obadiya igice cya mbere umurongo wa 12, ariko ntukarebere ku munsi wa mwene so umunsi yabonyemo amakuba, kandi ntukishime ku Bayuda ku munsi barimbutsemo, kandi ntukababwirana ubwibone ku munsi bagezemo amakuba. Ahangaha ndaha impanuro uwo ari we wese wakwifuza gupfobya jenoside. Twese tubiziranyeho, twese turabizi neza yuko koko iyi jenoside yabaye ikadukomeretsa, ikadusiga mu gikomere twakurwamo n'Imana yonyine. Abayigezemo, abayibayemo, abari murabizi neza ko icyo gikomere cyakizwa n'Imana yonyine. Aha rero Imana ikaba igira iti uramenye, uramenye, ntukarebere ku munsi wa mwene so ngo umurebere gusa ari kubabara, umurebere arimo kwibuka ibyamubayeho, umurebere gusa ngo umunsi yaboneyemo amakuba, kandi ntukamwishime hejuru, ntukamwishime hejuru umunsi yarimbutsemo, kandi ntukamubwirana ubwibone ku munsi yagizemo amakuba. Uyu ni Uwiteka wavugiye mu kanwa ka Obadiya. Uyu munsi aravugira mu kanwa k'abahanuzi n'abandi benshi n'inzego za leta no hirya no hino. Ndakwinginga kugira ngo niwumva ubu butumwa ntiwinangire umutima, ntugire icyo urenza ku mubabaro mwene so yagize, ntugire icyo urenza ku gahinda yagize, ntugire icyo urenza ku gikomere yagize. Utinye Imana, umwubahe, niyo utagira icyo umumarira ariko uceceke uvuge uti naba ntasobanukiwe neza ibi ariko ndacecetse. Niba ubisobanukiwe humuriza, ba hafi, shyigikira, gira icyo umara mu gihe cyawe. Imana idufashe, idushoboze kunyura muri ibi bihe. Ni ibintu bizaguma mu mitima y'Abanyarwanda imyaka n'imyaka, ariko twibuke ko nta kindi igihugu cyacu kirimo kutubwira. Twibuke, twiyubaka, twe kwibuka twisenya, twe kwibuka dusenyana, twibuke twiyubaka, twibuke twihana, twibuke dutanga imbabazi, twibuke twegerana, twibuke twiyubaka. Ndabibifuriza, ndifuriza ko Abanyarwanda bose bashyigikira, babungabunga umuco wacu, umuco wa Kristo, umuco w'Abanyarwanda, umuco wo gukundana, umuco wo gukunda igihugu, umuco wo gukunda amateka, umuco wo gukunda iyo tuva, umuco wo kureba iyo tujya, umuco iyo mvuga amateka ndavuga amateka y'igihugu, ndavuga amateka y'ijambo ry'Imana, amateka ya Bibiliya, amateka y'uko waremwe, amateka y'ikikubeshejeho, amateka y'ibyabaye mu gihugu, amateka y'uko byakemuka, amateka ube ku isi uhasige ubu wa kamaro, ugira icyo usiga hano ku isi. Nturebere, nturebere ibintu bipfa, nturebere byangirika, witwaje idini, witwaje akarere, witwaje bwoko muzi butagize icyo butumarira, witwaje icyo cyose. Uramenye, ndakugira inama nk'iyi Obadiya yagiriye abantu, ayibwiwe ngo n'Uwiteka arimo kuvuga ibivuye mu kanwa k'Uwiteka. Uramenye, ntukarebere, ntukabyihorere, ntukicare gusa, haguruka. Imana igukoreshe icyo ari cyo cyose, cyaba imvugo, cyaba icyo ukoze, cyaba ihumure, cyaba igikorwa runaka,
gira icyo ukora mugenzi wawe bagenzi bawe igihugu cyawe twiyubake imana ibahe umugisha turabakunda